wa mupasiteri Satani yakoreyemo akajya ambwira ngo uriya sura muruta namubona bavana isura nawe yarasinye aketa nyereka undi uriya se nawe uramuruta hari ababonaga amasura yabo ukabona yazi nzi rwose njyewe nemeye kumena amabanga ya Satani oya tuyamene nemeye kumena amabanga ya Satani tuyamene rwose ngiye kubona mbona pasiteri witwa Nsora amaguru yanjye adakora hasi bansora nk'igisambo kandi ndi umukozi w'Imana bangejeje hanze bambwiye ijambo rikomeye barambwira ngo uwo mwuka wawe ntuba muri runo rusengero pasiteri muri urusengero umuhanuzi ni pasiteri nta wundi wemerewe guhanura uretse pasiteri umwe yaransoye arangira inama arambwira ngo uwo mwuka ntabwo uba muri uru rusengero umuhanuzi ni pasiteri arambwira ngo ntabwo bigoye arambwira ngo ndashaka kuguha imbaraga ngo nujya urambura ukuboko gusa nujya urambura ukuboko mu rusengero abantu bazajya bagwa urimo urabyumva ngo niwongera kukuzamura gutya abantu bazajya babyuka arangije arambwira ngo abazabona ibyo bitangaza n'izo mbaraga uzaba ukoreye aho ngaho bazakugoboka bavuge kukorana n'ibitangaza kukorera Imana mu buryo bukomeye ndamubwira ngo aya masezerano ntabwo nayasinya noneho ikintu cyankanze nagiye kubona mbona noneho ryajwi ryavuganaga nanjye rije mbona imbere yanjye haje umupasiteri nzi oya umupasiteri nzi arangije noneho byajwi uri kuri urwo rutonde wasinye uri kuri urwo rutonde reka wumve araza noneho ryajwi Satani yaziyemo riza kuvugira muri wa mupasiteri Satani ahita aza kuvugira muri wa mupasiteri inzi muri iki gihugu abangaba basinye amasezerano barabizi neza ko bayasinye. Nitwa Ndagijimana Dawidi nk'uko bisanzwe ndi umukozi w'Imana nsengera muri ADPR nishimiye kubana namwe nishimiye kubana namwe Imana ibaha umugisha ko mwemeye kunyakira kugira ngo icyo Imana yagambiriye ku bantu bayo aba ari cyo bumva. Umeze neza Dawidi? Meze neza ndashima Imana. Urakoze cyane. Uyu munsi turaza kugenda tuganira ariko twerekeza ku nsanganyamatsiko yacu ikuye mu butumwa Imana yaguhaye cyangwa se ikize ku mutima mu gihe gisa nk'iki. Tugiye kurebera hamwe imikorere y'isi y'umwuka. Ese isi y'umwuka ibaho? Hari ibyo wayeretswemo, hari ibyo wayibonyemo. Buriya gihe uri kumbwira tutaraza kuri kamera natangaye aho wavuze ati hari n'abantu mbona mu nsengero w'abapasiteri bamaze gusinya amasezerano ikuzimu Imana yanyeretse nagize ubwoba cyane. Umuntu ashobora kuba muri iyi si dutuyemo afite n'izindi akoreramo. Isi y'umwuka ibaho kubera ko bundi hariho navuga ko habaho ibice bibiri, habaho isi y'umwuka ndetse n'isi y'umwijima. Rero birashoboka ko ushobora kubona Dawidi ari kuri iyi si ukamubona ari pasiteri ari kuvuga izina ry'Imana kandi ibyo avuga ukabona ibyo avuga ari yambaye umwambaro nyine usa n'ibyo arimo aravuga ariko atari mu isi y'umwuka ahubwo ari mu isi y'umwijima. Hari n'undi nawe ushobora kubona aha ku isi ukagira ngo niho ari kandi aba mu isi y'umwuka. Ubwo ibyo bimeze nka bimwe Pawulo yabwiye Timoteyo ngo baza bambaye ishusho yo kwera ariko biyakana imbaraga zako. Bijya gusa icyo nemera cyo nuko isi y'umwuka ibaho, ushaka kumubona ari kuri iyi si kandi yibera mu isi y'umwuka, ndi ukamubona ari ku isi kandi yibera mu isi y'umwijima. Dusobanure rero imikorere y'izo si. Reka dutangire dusenga Imana. Yego. Mana mu izina rya Yesu w'i Nazareti, uri Imana ivuga bikaba, iyo wategetse birakomera. Ni njyewe wa mwana, ni njyewe Dawidi, ni njyewe wa musore wawe. Mana nyemerera ntaba ari njyewe ahubwo wowe wamamagaye aba ari wowe ukora imirimo n'ibitangaza. Njye ntacyo nabona nabwira abantu bawe, ariko kubera ko ukorera muri njyewe Mwami Imana kandi ukaba warangiriye icyizere kugira ngo abantu enetando la wirigide bone basobanukirwe byinshi biciye muri njyewe,
ndakwinginze kugira ngo nkubere mikoro maze uvugire muri ngewe mu izina rya Yesu. Mpamagaye imbaraga z'Imana kugira ngo zibane natwe muri iki kiganiro. Mpamagaye ubushobozi bwawe ndetse n'umwuka wera kugira ngo abe ari we unyobora. Nyemerera buri muntu wese ukurikiranye iki kiganiro ahembuke. Nuhembure buri muntu wese ukurikiranye iki kiganiro, agira hava agire naho agera mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze ko wemeye kubana natwe, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Amen. Aha, tugiye guhuza ubuzima tubamo bw'ibyo tureba uyu munsi wa none, tuhuze n'ibidafatika cyangwa iby'amaso yacu atareba ariko abanyamwuka bareba. Abanyamwuka bareba. Twagiye nsubiye inyuma ho gatoya kugira ngo duhuze isi y'umwuka ndetse n'isi y'umubiri ndetse n'isi y'umwijima. ariko buriya iy'umwijima nayo iraza mu by'umwuka. Iy'umwijima iraza mu by'umwuka. Yego. Tugiye guhera ku isi y'umwuka ifitanye ubumwe n'isi y'umubiri. Ibyo abanyamwuka babonera mu mwuka ariko kandi bategereje no kubibona mu mubiri. Nahera aho ni agace gato nshaka kuvuga. Umuryango wanjye nk'uko nabivuze, aho utangiriye n'aho urangiriye ni Abagatolika. Ntabwo bemera iby'umwuka. Noneho nanjye ndi muri uyu muryango ntabwo nemeraga iby'umwuka. Nangaga abantu bavuga ngo ni abahanuzi n'abandi bavuga ngo barerekwa. Bivuze ngo aberekwa n'abahanuzi ntabwo bakorera mu isi y'umubiri, ahubwo bo bakorera mu isi y'umwuka. Igihe kimwe ndi umwana, mama wanjye yari ametse mu mugongo, noneho aza guhura n'umuntu wahamagawe n'Imana ari umugore, aramubwira ngo uwo mwana uhetse azavamo umukozi w'Imana. Muri make andebera mu buzima buri imbere butaragaragara. Yego. Andebera mu buzima aribwo bw'uyu munsi mpagaze mu munsi wa none. Icyo gihe nari mfite imyaka igera muri 2 cyangwa 3. Nicyo gihe uwo mukozi w'Imana yabwiye mama wanjye ngo uwo mwana uhetse azavamo umukozi w'Imana. Nanjye ntago nabyemeraga, maze no gukura narabibonaga, nkabona bavuga ngo ni abahanuzi n'abandi ngo ni abanyamwuka, ntabwo nabyemeraga. Nari nshatse kuvuga ngo Imana ijya ibasha kurinda ijambo yavuze, yarangiza ikaririndana n'uwo yaribwiye kugeza igihe risohoreye. Ikindi nari nshatse kuvuga ko hejuru y'iby'abantu bavuga hari ijambo Imana ijya ivuga, kandi iri jambo iyo yarivuze riza rivuguruza iby'abantu bavuze byose. Nari nshatse no kubwira abantu badukurikiye ngo irengagize iby'abantu bavuze kuri wowe, uha agaciro icy'Imana yavuganye nawe, kubera ko icy'Imana yakuvuzeho gikomeye kurusha iby'abantu bavuze. Abantu bavugira mu isi y'umubiri, Imana yazi ikavugira mu isi y'umwuka. Niyo mpamvu mu minsi yashize hari icyigisho nigeze kwigisha ahantu mu rusengero kivuga ku byiringiro bikomeye. Ku byiringiro bikomeye by'umukiranutsi. Uhagaze mu byiringiro bikomeye by'umukiranutsi ntabwo ajya abasha kurebera Imana mu buzima ahagazemo uyu munsi, ayirebera mu by'Imana itarakora. Uyu mukobwa uhagaze mu byiringiro bikomeye by'umukiranutsi ntabwo yita ku myaka 35 afite atarabona umugabo, ahubwo yita ku ijambo Imana yavuganye nawe, agahagarara muri ibi byiringiro akavuga ngo iyavuganye nanjye ntabwo ibeshya. Nubwo ngeze muri 35 nzagira gute? Nzabona umugabo. Umusore uhagaze muri ibi byiringiro ntabwo ajya abasha kurebera iby'Imana yamubwiye mu buzima arimo no mu myaka arimo, arebera Imana mu bizaza kandi atarabibona. Uhagaze muri ibi byiringiro bikomeye by'umukiranutsi. Ibyo babyita ibyiringirwa.
ibyiringirwa. Isi y'umwuka n'isi y'umubiri rero, ibyo uyu mugore yabwiye mama wanjye bizasohora kuri njyewe nibyo mpagazemo. Noneho nanjye hari abo njya mvugana nabo, nkavugana nabo ibiri mu isi y'umwuka, noneho bikazabasohoraho mu isi y'umubiri. Yego. Nk'ubu ndi umuhanuzi, nshobora kukubwira ngo Imana iguhaye imodoka, wenda ni urugero. Imana iguhaye imodoka, wakwireba ugasanga imodoka ntigukwiye, ugasanga iwanyu nta muntu urimo wigeze ugira gute utunga n'igare. Kandi ariko imodoka yaca he? Nasomye ijambo ry'Imana riri muri Zaburi, riravuga ngo Imana ni se w'imfubyi, ngo kandi ni umucamanza urengera abapfakazi. Bivuze ngo ntago ari umugabo, ntago Yesu ari umugabo w'abapfakazi, ni umuvugizi ahubwo w'abapfakazi. Ko biravuga ngo ni umucamanza urengera, bivuze ngo ni umuvugizi w'abantu badafite ababavuganira, we ni umuvugizi wabo. Bivuze ngo kandi ngo ni se w'imfubyi, aho ababyeyi batari Yesu arahari, aho imiryango itari ku buzima bwawe Imana irahari. Rero nanjye njya mpura n'ibyo, hari umuntu ushobora gusengera muganga yavuze ngo ntabwo azakira ahubwo n'uwo gupfa, wowe ukamubona mu buzima kandi we yibonye mu rupfu. Mu mubiri banzuye ko ari uwo gupfa, mu mubiri banzuye ngo ni uwo gupfa. Tujya duhura nabyo rimwe na rimwe, tujya duhura nabyo, umuntu akaba agwaye nk'indwara runaka idakira, muganga akamwandikira igipapuro ngo jya mu rugo uri uwo gupfa. Noneho Imana yamugeraho igasanga atari uwo gupfa ahubwo ari uwo kubaho. Bivuze ngo ibirangiye mu bantu mu isi y'umwuka biba bitangiye, ku Mana biba bitangiye. Ibyarangiye ku buzima bwawe ku Mana biba bitangiye. Wibuke Imana ibwira Mose, yaramubwiye ngo genda kwa Farawo umubwire ngo ndategetse ngo narekura abantu banjye bagire gute, bagende. Mose abishidikanyijeho aramubwira ngo genda, ndi Imana igize gute, ishoboye ibintu byose. Noneho nshatse kuvuga aho Mose n'Abisiraheli bageze ku nyanja itukura. Noneho iyi nyanja bayigezeho babuze inzira, bamaze kubura inzira mu isi y'umubiri bari bahagazemo, babonaga ko bidashoboka ko mu mazi, mu nyanja haboneka iki? Ibyo ntibyashoboka mu mubiri, ntabwo byari gushoboka mu mubiri, mu isi y'umubiri bari bahagazemo, cyangwa mu isi y'umubiri bari barimo, I don't know, ntabwo byari gushoboka. Noneho Mose nawe aza kwibagirwa ijambo Imana yavuganye nawe ko ari Imana ishoboye ibintu bingahe byose. Noneho Mose yagendanaga inkoni isobanuye ubutware bw'Imana yari yarahawe n'Imana, ubu butware bumuhesha gukora ibyo abantu bavuze ko bidashoboka. Noneho ubu butware Mose yari afite bwamwemereraga gukora ibyo abantu babonye ko bidashobotse. Isi y'umwuka mwe murayikinisha. Sinababwiye ukuntu nabaye mu rusengero rwa Satani hano i Kigali, ahangaha i Kigali. Urusengero nkarujyamo nzi ngo ni urusengero rw'Imana, nkasanga ahubwo ibikorerwa muri urwo rusengero bikorerwa mu isi y'umwuka ariko mubi. Bivuze ngo hari umwuka mwiza bakabihengekereza ku Mana, bakabihengekereza mu mwuka mwiza kandi bikorerwa mu mwuka mubi. Naje muri uyu mujyi wa Kigali nje mu kazi ko mu rugo, ndangije aho nagiye gushaka akazi ko mu rugo, kuko nagiyeyo n'ubundi nsenga, ndi umukozi w'Imana, nakundaga gusenga isaha ya saa cyenda zigeze ngo nsenge z'ijoro, ndasenga. Noneho ngiye kubona mbona nyir'urugo naje gusaba akazi araje, aza yambaye nyine bochikopa, araza arambwira, w'umumama oya yari umugabo, amitishamo ibintu bibiri, arambwira ngo hitamwo ari Imana yawe n'akazi.
ndangije ntekereza urugendo mvuyemo mu Gisenyi ngera i Kigali byambayeho, nsanga nta kintu cyandutira Imana. Ndamubwira ngo mise mw'Imana, arambwira ngo nsohokera mu nzu. Noneho nari numvishe muri rwa rusengero basenga uko bwije n'uko bukeye. Nari nabajije amakuru y'urusengero, barambwira ngo barasenga buri munsi. Ndavuga ni noneho gahunda, kuko nta hantu nzi Kigali, ntabwo ndajya kurara mu muhanda, nta hantu nzi. Gahunda mpita i Kigali. Umuntu wa mbere nahitiyeho ni pasiteri w'urusengero. Ndagenda musanga muri urwo rusengero, ndamubwira ni pasiteri ndagushaka. Ndamubwira ni njyewe ndi umukozi w'Imana, mvuye mu Gisenyi, noneho ndamubwira ni aho naje mu kazi ibyambayeho nibi, muha sitori y'ukuntu ibintu byagenze. Akimara kumva ngo ndi umukozi w'Imana, noneho arambwira ngo ngwino tujye kuganirira muri biro. Raza nyicaza ku ntebe nziza nk'iyi nicayeho, nawe yicara ku yindi, noneho turaganira. Arambwira ngo wahamagawe gute? Ndamubwira ni nahamagawe gutya. Arambwira ngo ni ibihe bitangaza Imana yagukoresheje? Navuga ni by'Imana yankoresheje nibi, kuko mpamagagwa nahagurukiye mu mpano z'ibitangaza zo gusengera abantu bakabohoka. Noneho ndabimutekerereza uko byagenze. Arangije akajya yandika mu ikaye, kambwira ngo wasengeye umuntu, naramusengeye byagenze gutya. Akajya yandika mu ikaye, uwagusengeye wowe ninde kugira ngo uhabwe umwuka wera? Nkamumubwira akandika mu ikaye. Amaze kwandika arambwira ngo nzagufasha buri kimwe cyose uzakenera mu buzima bwawe, ntugire ikibazo. Ndavuga ni sawa, ndavuga ni ibintu birakunze. Noneho ubwo ngubwo arangije amakazi k'ubuprotokole. Akazi k'ubuprotokole ntabwo na protokoraga mu rusengero nondeka intebe, ahubwo na protokolera pasiteri bishop, niwe na protokolera. Ngakora amasuku muri biro ye, kwa kundi bazanye amaturo bayazanye muri bya bipapuro, papuro nkabikura aho yayabariye. Urumva rero nakoraga akazi keza. Noneho nabagaho neza nyine mba muri babaga hafi y'umutambyi. Nabanaga n'umutambyi. Rero ibyo najyaga urabizi, najyaga neza bikomeye. Isahani yanjye yabaga iriho n'igi. Urumva nari ngeze mu bundi buzima bwiza, ariko ntazi icyihishe muri bwa buzima ndimo. Ariko nahageze mba mu isi y'umwuka. Noneho nahageze mfite umwuka wera. Nicyo nshatse kuvuga abantu babyumve. Nahageze mfite umwuka wera, kandi impano nahawe, mpabwa impano, nahagurukiye mu mpano y'uburondozi cyangwa mu mpano yo kwerekwa. Noneho nari mfite ubushobozi bwo kureba umuntu, narangiza nkareba ibikorera muri we, cyangwa Imana ikagira ibintu imbwira kuri we. Nibwo bushobozi nari mfite, na n'ubu ndacyabuhagazemo. Noneho arangije nageze muri rwa rusengero, ikintu cya mbere bakundaga ijambo ry'Imana, murabyumva. Icya kabiri bakunda kuririmba. Icya gatatu bakunda guhimbaza. Wibuka akazi ka Satani yari ukuririmba mu ijuru. Yari ukuririmba mu ijuru. Rimwe na rimwe Satani hari igihe abitegeraho abantu, nuko ukamubona ari hariya ku ruhimba arimo araririmba, wamubona ukabona kabisa aririmba mu ijwi ryiza, utazi aho yarikuye. Ashobora kuba yararibonye rivuye mu isi y'umwijima, wamubona ukabona kandi yambaye umwambaro w'umweru, ariko imbere utazi umwambaro yambaye. Imbere yambaye umwambaro w'umukara. Noneho muri urwo rusengero nahageze nkunda guhimbaza, nkunda n'ijambo ry'Imana. Iyo pasiteri yahagararaga ku ruhimbi akavuga Bibiliya, akarambura Bibiliya, wagiraga ngo ni Imana ivuye mu ijuru ubwayo ije kwivugira ibyanditse muri Bibiliya. Yavugaga Bibiliya agasobanura ijambo ry'Imana, kuko narikundaga nkafashwa. Munsi wa kabiri avuga ijambo ry'Imana, narafashijwe. Maze gufashwa mpita nuzura umwuka wera. Nuzuye umwuka wera mpanura muri rwa rusengero. Muri rwa rusengero hari harimo abaterankunga b'urusengero, nk'uko hamwe na hamwe bigenda bihaba. Abo baterankunga babaga bicaye imbere ku ruhimbi. Iyo ibyuma byapfaga mu rusengero, umwe muri bo yari afite ubushobozi bwo kuvuga ngo hatavuyemo na kimwe, fagitire ni iyanjye ndabigura.
uwa kabiri yari afite ubushobozi bwo kubona imodoka ya poso cyangwa se ya pasiteri yakobotseho gatoya kwa kundi zijya zikoboka, akavuga ngo pasiteri ntabwo akwiriye kugendera mu modoka isa gutya. Uyu mupasiteri yari afite ubushobozi. Ndangije amaze kubwiriza mfashijwe, aba bantu ndabahanurira. Maze kubahanurira, umwe ndamubwira ngo Uwiteka avuganye nawe ngo agukuye mu mirimo itazwi. Uwa kabiri nawe ndamuhanurira, ndamubwira ngo Uwiteka avuganye nawe ngo agukuye mu buyobe. Yego. Noneho nyimara kuvuga ibyo, abaprotokole bo mu rusengero, umwe afata ukuboko kumwe undi afata ukundi, barangije bansohokana amaguru adakora hasi, arereta oya, nangiye kwinjira mu mabanga. Urumva mu rusengero hari abapasiteri baba bafite n'amabonzo, bafite abaprotokole b'amabonzo barinda pasiteri. Wavuga icyo adashaka pasiteri bakahitira ko bagira gute, bakahitira ko bagusohora. Baransora amaguru yanjye adakora hasi, bansora nk'igisambo kandi ndi umukozi w'Imana. Bangejeje hanze bambwiye ijambo rikomeye, barambwira ngo uwo mwuka wawe ntuba muri runo rusengero. Pasiteri muri urusengero, umuhanuzi ni pasiteri, nta wundi wemerewe guhanura uretse pasiteri. Umwe yaransoye arangira inama, arambwira ngo uwo mwuka ntabwo uba muri uru rusengero, umuhanuzi ni pasiteri. Ndangije ndavuga ngo ntabwo bizongera. Bwa kabiri barongera bararirimba, barahimbaza, ndongera ndafashwe. Mfashijwe nongera guhanura nk'uko bisanzwe. Abandi mwumva uko Uwiteka avuze, manura ibintu bikomeye bijyanye n'ubuyobe bahagazemo. Barangije nanone baransohora. Uwansohoye ni pasiteri. Abaprotokole baransohoye, pasiteri ansohokaho. Amaze kunsohokaho nanone anjyana muri biro. Amaze kumenya imbaraga zinkoreramo, anjyana muri biro, yansengeye isengesho rikomeye ntazibagirwa. Uyu munsi wa none yansengeye isengesho rikomeye, arangije akora ku mutwe wanjye. Urimo urabyumva? Nimba ari ikintu nanga mu buzima, burangiye sinjya nanga umuntu nkora ku mutwe, usibye ko njye nta muntu njyamo n'ibyifuzo ngo ansengere. Ndisengera ubwanjye, ndisengera ubwanjye. Nagize amahirwe, Imana inkorera deliverance. Yankoze ku mutwe, umva amagambo yatuye. Aravuga ngo Mana, ibyakoreraga muri uyu mwana byose uhereye umunsi ntibizongere gukora ukundi. Urumva ayo magambo yatuye? Ngeze mu rusengero, ibyo nabonaga sinongera kubibona ukundi. Koko narerekwaga biba birahagaze, navuganaga n'Imana byoroshye biba birahagaze. Reka aho nere kuhatinda. Ariko uyu munsi Imana yankoreye deliverance. Nababwiye uburyo nabaye mu ishyamba ry'ibyumba amezi 8. Narahabaye, impano zanjye ziragaruka. Imana inkorera deliverance. Navuze uburyo nabanye n'umupasiteri w'umurundi, turabana turasengana, aranansengera. Noneho kwerekwa biragaruka, kuvugana n'Imana biragaruka. Bivuze ngo Imana yarambohoye. Navuze n'uburyo uwo mupasiteri yantanzemo ibitambo, yantanzemo igitambo ntabizi. Imana ijya kunkura muri urwo rusengero, nahawe iyerekwa, mbona ndi mu cyobo. Icyo cyobo urabona iyo hajya babyita ngo ni skeleton. Iyo urabona umuntu atariho umubiri, ari amagufa gusa. Narasenze mbaza Imana. Navuze uburyo nabaye muri urwo rusengero, ibintu bijyanye n'amavuta. So byibuka ko nabivuze. Ubusobanuro bw'amavuta, uburyo bagusiga amavuta, ibyambayeho muri urwo rusengero. Abantu benshi barabyumvise. Noneho Imana ijya kunkura muri urwo rusengero, yarambwiye ngo mwana wanjye Dawidi nje kukuburira. Irambwira ngo iyo uhimbaza ubuhimbariza abadayimoni. Irambwira ngo iyo uririmba uburirimbira abadayimoni. Irambwira ngo abadayimoni barakwishimiye. Irambwira ngo hari hasigaye igihe gitoya kugira ngo ubuzima bwawe burangire, kuko abadayimoni bagize gute, bakwishimiye. Noneho ndasenga
ndasenga mpita mva mu mikino ndasenga noneho mpita ngira iyerekwa Imana inyereka ndi mu cyobo icyobo kirekire nyicuritsemo umutwe noneho mbona muri cya cyobo harimo ibyo bintu by'amagufa bya skeleton abantu batariho imibiri noneho mbona muri cya cyobo harimo n'ibintu by'ibyuma bimeze nk'amacumu mbona harimo n'amazi y'ibiziba y'umukara mbona muri cya cyobo mbona ari kirekire cyane mbona ariho ndi ncuritse umutwe noneho akaguru kanjye kari gaheza ahantu ku gakingo habura gato ngo mitengwamo habura gato ngo Imana habura gato ngo upfe Imana igigukiza habura gato ngo ukogwe n'isoni Imana igikurokora ijambo Imana yavuganye nawe ntabwo rijya ryibagirana ndashimira Imana jambo Imana yavuze ntabwo bariroga jambo Imana yavuze ntabwo bagiba jambo Imana yavuze ntabwo risaza jambo Imana yavuze jambo Imana yavuganye nawe ntabwo rihera ntabwo bagiba iraririnda Imana iraririnda kugeza igihe risohoreye mbazima Imana irambwira ndi muri iryo yerekwa irambwira ngo igihe pasiteri yakubazaga amazina akubwira ngo byagenze gute niho yagutangagamo ibitambo bivuze ngo nari nabaye bizinesi y'urwo rusengero nari nabaye igitambo cy'urwo rusengero bivuze ngo hari abantu bakorera mu isi y'umwijima noneho Satani akabaha ubushobozi bwo gukora ibitangaza noneho abababonye bakagira ngo ni abakozi b'Imana kandi bakorera mu isi y'umwijima isi y'umwijima ibyo nabonye ejo bundi byo noneho iyerekwa nagize ejo bundi byo noneho byarankanze narumiwe tubyinjiremo dusoza reka ndeke iby'icyo gice ariko ndashimira Imana yambohoye ikankorera deliverance ikabohora ubuzima bwanjye bukongera bukagaruka yego ejo bundi nagize iyerekwa rikomeye ariko iri yerekwa nagize ryajemo ni iyerekwa Satani yarazanye ndetse ryanteye ubwoba rituma nsobanukirwa abakozi b'Imana bariho benshi ntabwo ari bose bariho muri iki gihe imikorere yabo mu isi y'umwijima cyangwa mu isi y'umwuka Satani yansanze mu rugo ejo bundi ari 8:00 z'amanywa Satani niwe wanyisuriye yaje mu ijwi ambwira ngo mva yasanze njyamye nduhutse nyine ku manwa arambwira ngo byuka tuvugane Satani ubwe ijwi rya Satani rirambwira ngo byuka tuvugane ndabyuka maze kubyuka azana urupapuro urwandiko azana urwandiko runini arambwira ngo ndashaka guhindura ubuzima bwawe ndamubwira ngo ushaka kubuhindura gute ahita anyereka inzu mbamo ahita avuga ngo reba nk'aya manege kubamo urabona aya manege kubamo ninjye ndashaka guhindura ubuzima bwawe arambwira ngo ntabwo ngusaba byinshi ndashaka sinyatire yawe ndashaka kusinya hano yarambwiye ngo andika izina ryawe ahangaha numara kwandika izina ryawe usinya ahangaha gusa arambwira ngo kuhasinya gusa ubuzima bwawe burahinduka ndamubwira ngo rero ntabwo aya masezerano yawe nayasinya namaze gusinyana amasezerano n'Imana bivuze ngo igihe ngeze mu gihe cyo kumenya ijwi ry'Imana n'ijwi rya Satani bivuze ngo hari abantu bakorana n'imbaraga za Satani ariko bakazitiranya n'imbaraga z'Imana bivuze ngo Satani afite ubushobozi bwo kukuvugisha yarangiza akakubwira ibyo ubwira umuntu bitewe n'icyo Satani agushakaho cyangwa ashaka ku muntu cyangwa ashaka ku bantu bivuze ngo ndavuga ngo aya masezerano ntabwo nayasinya namaze gusinyana amasezerano n'Imana arangije arambwira ngo mva nkubwire ngo ndashaka kuguha imbaraga urimo urabyumva ndamubwira ni imbaraga zimeze gute arambwira ngo ndashaka ngo va mu bintu urimo ni ibintu urimo bivemo ndashaka kuguhesha imbaraga z'ibitangaza ndavuga ni imbaraga z'ibitangaza zihe ko nzifite Imana yazimaye arambwira ngo izo mbaraga ufite ntabwo zihagije arambwira ngo emera gusinyana amasezerano nanjye ati yarambwiye ngo nzakwamamaza n'uruhinja rwo kuri iyi si ruzakumenya arangije arambwira ngo ntabwo bigoye arambwira ngo ndashaka kuguha imbaraga ngo nujya urambura ukuboko gusa nujya urambura ukuboko mu rusengero abantu bazajya bagwa urimo urabyumva ngo niwongera kukuzamura gutya
abantu bazajya babyuka. Arangije arambwira ngo abazabona ibyo bitangaza n'izo mbaraga uzaba ukoreye aho ngaho bazakugoboka bavuge ko ukorana n'ibitangaza, ko ukorera Imana mu buryo bukomeye. Ndamubwira ngo aya masezerano ntabwo nayasinya. Noneho ikintu cyankanze nagiye kubona mbona noneho ryajwi ryavuganaga nanjye rije, mbona imbere yanjye haje umupasiteri nzi. Oya, umupasiteri nzi. Arangije noneho ryajwi uri kuri urwo rutonde, uri kuri urwo rutonde wasinye, uri kuri urwo rutonde. Reka wumve, araza noneho ryajwi Satani yaziyemo riza kuvugira muri wa mupasiteri. Satani ahita aza kuvugira muri wa mupasiteri inzi muri iki gihugu. Arangije aba muri Kigali, muri Kigali. Yesu we, niwe none ngiye ko mbona azanye gwa rupapuro runini cyane rwanditseho amazina menshi. Arangije arambwira ngo andika izina ryawe ahangaha, ati nta kibazo. Arangije ngiye ko mbona mu kuboko kwa pasiteri kundi kwa kabiri kujemo inzoka. Noneho iyi nzoka yaje ivuga irambwira ngo ntabwo ndi bukubabaze. Irangije arambwira ngo irandoma kuri uku kuboko kw'iburyo, uku nguku kw'iburyo, kuko ukuboko niko kuzakora ibitangaza, niko yari yambwiye. Arambwira ngo iyi nzoka ikimara kukudoma ku kuboko, nujya urambura ukuboko mu rusengero cyangwa ahantu hari abantu bazajya bagwa. Noneho kwa kuboko inzoka yadomye niwongera kukuzamura abantu bazajya babyuka. Arambwira ngo abantu bose bazabona ibyo bitangaza bazakumenya, bazagukunda, bazakugoboka, uzamamara. Arambwira ngo kandi n'uruhinja rwo kuri iyi si ruzagira gute? Ruzakumenya. Arambwira ngo ndashaka kukwamamaza. Ndangije mitangira ubwoba, urumva inzoka nyanzoka, urumva nayo ubwayiteye ubwoba. Ndavani usibye nuko iyi nzoka yandoma, nta nubwo nshobora gufata iyi karamu ngo nsinya aya masezerano. Ariko muri iyo minsi Satani ataraza, nari imaze iminsi ndimo gusenga. Niyo mpamvu umuririmbyi yavuze ngo nimucogore gusenga kugeza ubwo Yesu azaza. Uyu muririmbyi yari arimo araburira abantu ngo nibacogore gusenga, kubera ko Satani ahora ari maso kugira ngo arebe ko wavuye mu gusenga narangiza kwibe. Ndashaka kubwira abantu ngo babe maso, bamenye aho bahagaze, bamenye abo baribo, bashaka Uwiteka bigishobotse ko abonwa, bashaka Imana ibe muri bo, bashaka Umwuka Wera, bashake Kristo, bamugire inshuti, abe mu buzima bwabo, kugira ngo ajye abasobanurira buri kimwe ku kindi. Yo ntagira Umwuka Wera mba narayasinye. Noneho Satani ntabwo agutegera ku bintu byinshi. Nagiye kubona mbona gwa rutonde, ngiye kubona mbona imbere yanjye hise haza furati nini cyane, televiziyo nini cyane. Nari ndi mwiyerekwa ari ku manywa, kuko Satani n'ubundi akorera mu isi y'umwuka ariko mubi, n'Imana nayo ikorera mu isi y'umwuka ariko mwiza. Noneho mbona televiziyo imbere yanjye, maze kuyibona wa mupasiteri Satani yakoreyemo akajya ambwira ngo uriya sura muruta, namubona bavana isura nawe yarasinye, akahita anyereka undi, uriya se nawe uramuruta. Hari ababonaga amasura yabo ukabona yazi. Nzi rwose, nzi rwose. Njewe nemeye kumena amabanga ya Satani. Oya tuyamene. Nemeye kumena amabanga ya Satani. Tuyamene rwose. Ngiye kubona mbona pasiteri witwa gusibye ko kuko abangaba basinye aya masezerano barabizi neza ko bayasinye. Nshaka nabavuga ariko kubw'umutekano wabo reka mbihorere. Najye ko nkabona pasiteri runaka nkabona aramunyeretse ngo uriya sura muruta, nkaceceka. Nkabona undi uriya sura muruta, nkaceceka. Nkabona uriya sura muruta, nkaceceka. Nabonye urutonde umubare kuko nawo narawubonye, bari bamaze kuba 450 basinye amasezerano ndetse bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda. Abayasinye bari 450. Noneho aba basinye amasezerano ntabwo bari abapasiteri gusa, 400
150. Noneho abangaba bayasinye ni abantu bakomeye nyine, bakomeye muri iki gihugu ndetse no hanze, bakomeye kuri iyi si, kuko Satani yarambwiye ngo n'uruhinja rwo kuri iyi si ruzamenya. Bivuze ngo abo ngabo nabo bazwi mu buryo bw'isi, mu buryo bw'isi barazwi bikomeye cyane, abantu benshi barabazi. Noneho arangije arahetura, nkajya mbona abantu benshi nzi, nkahita nikanga, akanyereka nkahita nikanga. Nagiye kumusubiza ijambo rikomeye, naramubwiye ngo abangaba ntabwo mbaruta mu buryo bw'umubiri, ariko mbaruta mu buryo bw'umwuka, kuko njyewe nyifite Imana muri njyewe. Naramubwiye ngo bo batakaje Imana, ariko njyewe Imana ndacyayifite. Aya masezerano sindi buyasinye. Yego. Noneho icyantangaje kurusha ibindi, yarambwiye ngo ndashaka kukwamamariza ku kantu gatoya. Uzi ko Satani azi kuburara cyangwa kurya? Uzi ko Satani azi ko wambara neza cyangwa wambara nabi? Bivuze ngo ashobora kugutegera ku nkweto, ashobora kugutegera ku pantaro utagira uri usengera. Satani azi ibyo dusengera. Yego. Muri iyo minsi nari imaze iminsi ndi gusengera, akantu gato cyane. Nagiye ku musozi njya gusenga, mbwira Imana, nari narafunguye YouTube channel yitwa Dawidi TV. Nari nagiye gusenga Imana kugira ngo ibiganiro byanjye bimwe na bimwe njye mbishyira kuri channel yanjye. Ndangije ubwo ngubwo njya kuyisengera, Satani araza arambwira ngo zana telefone yawe. Ndayimuha, maze kuyimuha ngiye kubona mbona agiye muri telefone. Urimo urabyumva? Arangije ahita ajya muri porogaramu za YouTube. Arangije ahita avuga ngo ngaho reba. Arambwira ngo ntago nkwamamariza ku bintu byinshi, arambwira ngo ndakwamamariza noneho kuri YouTube yawe. Arambwira ngo ndakwamamariza kuri YouTube yawe. Ndangije ndamubwira, arambwira ngo kandi emera gusinya amasezerano, irazamuka umunsi umwe. Yarabizi neza ko nayisengeye, irazamuka umunsi umwe. Nuko ndangije ndabwira ntayo nsinya. Arambwira ngo kandi nutayasinya ndayisubiza inyuma nkuko washaka, ndayisubiza inyuma. Ngira ngo ni imikino y'amasezerano, nanga kuyasinya. Ubu ntabwo iri kurebwa. Ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru nkorera. Oya. Ntabwo njyewe ntabwo naje kubeshya ngo abantu banyemere, ntabwo naje kubeshya ngo bame views, ntabwo naje oya, njyewe ngambiriye ko ubugingo bwawe burokoka, ngambiriye kuva mu mwijima urimo, warangiza ugatunga Kristo, ugatunga Imana muri wowe. Yesu yabwiye abigishwa be, arababwira ngo nubwo ngiye mu ijuru nzabohereza umufasha. Uyu mufasha ari we Mwuka Wera, azabayobora mu kuri kose. Yego. Azabayobora mu kuri kose. Muve mu byo murimo, mushaka Imana muri mwebwe. Ibyera byose ntabwo ari amata, byera byose ntabwo ari amata. Amasezerano nanga kuyasinya. Nanze kuyasinya, ikintu cyanangaje, uzi ko aya masezerano yasinywe n'abakozi b'Imana, hari n'abapfumu bayasinye. Aya masezerano hari n'abapfumu bayasinye. Nijijinganya gatoya nagiye kubona mbona umupfumu w'umusitari. Hari ibintu burya mutari, hari abantu bakinisha abapfumu. Ubwo si igiti mu jisho. Abapfumu bafite imbaraga bakuye kuri Satani. N'abakozi b'Imana biyitirira Imana, bakorera mu isi y'umwijima, nabo bafite imbaraga bakuye kuri Satani. Uzi ko nagiye kubona nkabona umupfumu araje, yamara kuza w'umusitari, urimo urabyumva, akahita ambwira ngo emereye inzoka igukoreho, ngo ntabwo ikubabaza, ngo irakora ku rutugu gusa, ngo uzi gukora ku rutugu. Icyo byari bisobanuye, byari bisobanuye kundoma amaraso yanjye akahita agira gute, yicanga n'ay'inzoka. Noneho kwa kwicanga na ya nzoka bisobanuye ngo nkizweho ikimenyetso na Satani mu buryo bwa gishitani. Bivuze ngo Satani ancomoye mu mwuka, anjyanye kuzimu, ancomoye mu rutonde rw'abantu b'Imana, anteretse muri gahunda yiwe. Nicyo byari bisobanuye. Kandi uyu muntu iyi nzoka yakozeho nta yandi mahirwe yo kongera kuva mu isi y'umwijima ngo ugaruke mu isi y'umwuka, kuko Satani abagushyizeho ikimenyetso. Hari ikorasi nkunda ivuga ngo abanjye ndabazi nabashyizeho ikimenyetso n'icy'amaraso nameneye ku musaraba,
twashyizweho ikimenyetso. Ni ikimenyetso n'ab'Imana, Imana yabashyizeho ikimenyetso. Ab'Imana, Imana irabazi, yabashyizeho ikimenyetso. Abazi Imana yabo bazakomera. Tugiye kubwira abantu b'Imana nicyo dukwiye gukora, kandi ngo nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Ikizakwereka ko Imana uyizi, uri muri gahunda y'Imana, ni uko uzakora ibihabanye n'iby'umwijima. Zaburi wa mbere, niyo mpamvu uyu wanditse iyi Zaburi yaravuze ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. ngo wazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ngo amababi yacyo ntabwo yuma, ngo ahubwo ngo icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Uyu nukora ni umuntu ukora iby'Imana ishaka, udakurikiza imigambi y'amagambo, udakurikiza imigambi y'ubusambanyi, udakurikiza imigambi y'abasinye amasezerano. Mube maso baroko, mube maso. Byera byose ntabwo ari amata. Ntabwo naje kugumura abantu, ahubwo naje kubwira abantu ngo babe maso, babere maso ubugingo bwabo, kandi bagire n'amakenga, aho babarizwa, aho bari. David, ntabwo Imana ishaka abantu benshi, irashaka umuntu ku giti cye. Ubu rero ikintu tugiye gukora, tugiye gusengera abantu b'Imana, tunatanga imbuzi. Ariko ndashaka ko tuzakora igice cya kabiri cyo kuvuga ibintu biranga aba bantu basinye amasezerano Satani, uburyo umuntu we nazajya yinjira mu rusengero akabibona, azajya avuga ngo nageze muri ya system, reka nsohoke. Nicyo gice cya kabiri kizakurikira kino kiganiro. Ugiye kuza ni iki noneho abantu bakwiye gukora, abantu b'Imana, abakristo bumva ibi biganiro, bamaze kumva iyi message nko mu munota umwe, tubafashe gute? Inama nabagira inama yo gushaka ubushuti ku Mana, kubera ko uyu nguyu bazashakaho ubushuti azabamenyesha ibyo bakwiye gukora, kandi azanabayobora mu nzira y'ukuri. Yego, gushaka ubushuti ku Mana nta kundi uretse gukora ibyo gukiranuka, ukava mu ngeso mbi, warangiza ugakora iby'Imana ishaka, ugakiranuka. Gushaka ubushuti ku Mana ukareka kubushakira mu bantu, kubera ko ikizira cyamaze kwinjira. Nitugaruka tuzavuga igice cya kabiri, kubera ko hari ibintu byinshi navuze kubw'impamvu y'amasaha n'impamvu y'uko bujya gusa nk'aho bugiye kwira. Imana rero iduhana umugisha mu izina rya Yesu. Urakoze, reka tugushimire ndetse dushimire n'abadukurikiye. Ariko hari umuntu arebye kino kiganiro ushobora kwifuza kuvugana na David birambuye, we yamubona ute kugira ngo nawe tudapfukirana ibitekerezo bye? Uwashaka kuvugana nanjye yamamagara kuri 0782 76 833, 0788 76 833, cyangwa ugasura urubuga rwanjye YouTube rwitwa Dawidi TV. Dusengera Imana. Mana, mu izina rya Yesu w'i Nazareti, nsengeye abana bawe, nyemerera ugabanye abarimbuka maze wongera abakizwa. Nyemerera utanga ukuri ku bakiri mu bujiji. Nyemerera urokora abantu bawe, Mwuka Wera, umucyo wawe umurikira abari mu mwijima. Kandi murengezi mwiza, buri muntu wese ugambiriye kukumenya, nyemerera ukuboko kwawe kumurokore mu izina rya Yesu. Abari mu ntambara barengere, abagwayi nubakize. Mwami Yesu, ndakwinginze kugira ngo abarohamye ubarohore, kubera ko ari wowe ufite imbaraga. Rengera ubwoko bwawe mu izina rya Yesu. Abo Satani yakingiranye muri gereza, Imana nibakingurire maze bamenye ukuri nk'uko bigambiriye mu izina rya Yesu Kristo. Reka unyanyagize inyenyeri z'agakiza mu bagabo, mu bagore, mu rubyiruko mu izina rya Yesu. Umwuka w'impfu, Mwami Imana, mu bantu bawe Satani azamuye, reka uyu mwuka uhagarare mu izina rya Yesu. Umwuka w'ubugwayi
burwayi ndawuhagaritse mu bantu bawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Igihugu cy'u Rwanda reka Imana ikirinde mu izina rya Yesu. Uyu mutaka utwienetando la wirigide bone, nyemerera uyu mutaka umanuye nyakubahwa Imana utwikira iki gihugu ndetse n'abantu bakirimo mu izina rya Yesu. Turindira igihugu, turindira abayobozi mu izina rya Yesu. Abakubaha n'abatarakumenya ubahe kukumenya, n'abakumenye ubakomereze mu buntu bwawe mu izina rya Yesu. Urinde abapasteri bakiri kumwe nawe, urinde abahanuzi, ubarinde mwami, ubarinde amaboko y'umubi, urinde abanyamasengesho, abaririmbyi, ubarinde amaboko y'umubi. Urakoze kubyumvise mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Amen.